bikanga usuhuze kandi guhikaze kuri via media makuru atandukanye abagenda avugwa hirya no hino ku bwa nkoranyambaga zitandukanye. Nyanza rero harimo inkuru idasanzwe rwose, ni umugabo wihanukiriye, umugabo w'imyaka 31 rwose wiyita Rusaku, akaba yakoze ibidakorwa rwose mu gihugu cy'u Rwanda kandi akaba yatangaje amagambo mabi cyane rwose. Ese amagambo yatangaje n'ayahe? Byose ni kuri Vyama Media wafunguye ibiganiro bya Vyama Media. Kurikirana ukora subscribe hano kuri Vyama Media kugira ngo nyine ujye ubona amakuru meza cyane, amakuru utasanga ahandi. Bigeze cyane nyine bwo mu karere ka Nyanza bwafunze umusore nyuma yo kuvuga amagambo menshi arimo ko abatutsi ari abagome, bivuga ko nyine yunzemo ko intambara iramutsigarutse mu na mututsi wabacika rwose. Abamwumvise amagambo y'uyu musore nyine bita Rusaku bavuga ko nyine yari yavuga ko mu mwaka w'1994 bashyiriyemo imiyaga abatutsi. Gushyiramo nyine imiyaga ni imvugo y'ubu ngubu ivuga ko korohereza umuntu ingoyi, kutamubabaza cyane, kumuduhorera n'ibindi byinshi bitandukanye birimo nyine gukoresha nyine imbaraga nke cyane. Rusaku nyine ubu usanga nyine yitwa ubarureba nyine Emmanuel, akaba yari asanzwe nyine atuye mu kagari ka Nyanza, umurenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza rwose. Umwe mu baturage nyine baho uwo musore nyine yavuye nyine biriya yabwiye ko yabwiye itangazamakuru ko nyine Rusaku yavuze ko abatutsi ari abagome kubera ko nyine bamuhombeje miliyoni zisaga 8 zose z'amafaranga y'u Rwanda. Mutwarasibo nyine wo mu gace uwo Rusaku yaratuyemo nawe nyine yagize ati Rusaku nyine yohereje mu gitondo kare kare mbere yuko nyine afungwa, avuga ko intambara igarutse na mututsi wabacika kuko nyine bashyizemo imiyaga kandi ko abatutsi baba barabitse amarira yabo nyine. None ubu mu kwa kane igihe cyageze cyo kurira rwose. Kananura Musara Vincent de Paul nyine perezida wayibuka mu murenge wa Busasamana mu kiganiro kihariye yahaye Umuseke yavuze ko nyine uriya muturage yasinze rwose, atari ko nyine bivuga ko yari yasinze ariko n'urwitwazo kuko nyine ereye kare abivuga ko nyine abatutsi ari abagome. Ngabitekereza genocide ihanwa n'amategeko y'u Rwanda akenshi nyine ikunze kumvikana mu gihe cy'iminsi 7 no kuvuga nyine kuva tariki ya 7 z'ukwezi kwa kane kugeza tariki 13 z'ukwezi kwa kane nyine buri mwaka nyine ibintu ibuka nyine ivuga ko bikwiye no kwirindwa kuko nyine u Rwanda n'abarutuye nyine bari mu nzira y'umwe ndetse n'ubwiyunge rwose. Rusaku w'imyaka 31 y'amavuko avuga ko avuka mu karere ka Huye ariko nyine akaba yarasanzwe akora umurimo wo kudoda inkweto. Urwego rw'ubugenzacyaha w'igihugu nyine rw'ubugenzacyaha RIB nyine rusaba abaturage kuzibukira ibikorwa bigize ingengabitekerezo ya genocide aho biva bikagera byose, hanyuma nyine abaturage bakabana neza mu mahoro, bagashyira hamwe bubaka gahunda nziza dushyirwaho na Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Uyu mugabo rwose yavuze ibintu bitari byiza, habe n'akanakanzunya, yakoze ibidakorwa, yakoze ibara mu gihugu cy'u Rwanda. Nguko rero ubukurikiranye Vyama Media makuru atandukanye mpagenda nkugezaho amakuru agenda avugwa hirya no hino ku isi. Nyamuneka nugende udakoze subscribe hano kuri Vyama Media, nibyo binera imbaraga zo gukomeza kugezaho ibyiza byinshi, ibyiza rwose. Taribo rwafunda nyine umubikira witwa Twizerimana Vestine yobora ikigo nderabuzima cya Kivumu, ukurikiranyeho nyine icyaha cyo kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga rwose. Bimeze bite rero n'umugore umeze neza? N'umugore waje kuba yitaba Imana, byaje kurangira gute? Ese uyu mubikira ibye bihagaze gute? Ese ni mpamvu ki yaje kwanga gufasha uyu mugore rwose nk'uko nyine yarabifitiye ububasha? Byose ni amakuru mbagenda nkugezaho, ukora subscribe hano kuri Vyama Media, hanyuma nyine uraba udutenga mu mitugu hose kujya tuguha amakuru menshi cyane kandi amakuru meza, amakuru utasanga ahandi uretse hano honyine kuri Vyama Media. Umvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitiye nyine yatangarije Kigali Today dukesha amakuru ko
mubikira nyine yinangiye nyuma yo guhamagarwa nyine n'abayobozi batandukanye musaba ko nyine yatanga imbangukira gutabara y'ibitaro ambulance ngo nyine igiye gutabara umubyeyi wari uri kunda nyine akaba nyine yari arembye cyane ku kigo nderabuzima cya Bukunda kugira ngo nyine ajye kwitabwaho ku bitaro bikuru bya Gisenyi. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira avuga ko nyine uku kwinangira imodoka nyine byaje nyine gutuma umubyeyi abyara umwana apfuye rwose. Byabereye mu karere ka Rutsiro umurenge wa Nyabirasa kagari ka Ngoma umudugudu wa Bukanda tariki ya 10 Mata 2023. Uyu nyine mubikira nyine Twizerimana Vestina ubu afungiwe kuri station ya RIB ya Kivumu nyine mu gihe dosiye ye iri gutunganywa ngo ishyikirizwe ubutabera tarase ishinzwe n'ubugenzacyaha. Icyaha nyine akurikiranyeho giteganywa n'itegeko ryo ku wa 30 itariki 8/2018 giteganywa nyine icyaha n'ibihano nyine muri rusange mu ngingo yari nyine ya 244 ivuga ko nyine kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga nyine. Ingingo nyine igira iti umuntu wese wirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga kandi yashoboraga kumutabara ubwe cyangwa se yashoboraga kumutabariza ntibigire ingaruka kuri we cyangwa se ku bandi abakoze icyaha. Iyo bihamijwe n'urukiko nyine anishwa igifungo kitari munsi y'imyaka umwaka umwe nyine ariko kitarengeje imyaka 3 rwose. Nihazaba itari munsi y'amafaranga y'u Rwanda 300,000 ariko itarengeje 500,000. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry yibukije abantu bose kwita ku nshingano zabo neza bakita ku baturage nyine bakabaha serivisi nziza kandi zihuse rwose. Dr. Murangira avuga ko kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga kandi yashoboraga kumutabara ubwe nyine cyangwa kumutabariza ntibigire ingaruka kuri we cyangwa se ku bandi usibye kuba biteganywa n'itegeko byagombaga nyine kuba indangagaciro kuri buri muntu wese ndetse uri mu mwanya w'ubuyobozi cyangwa se mu mwanya wo gutanga serivisi byangombye nanone kuba indangagaciro ziranga buri munyarwanda wese. Dr. Murangira akomeza avuga ko nyine ahari muri serivisi z'ubuzima bose bakwiriye kubigira akarusho kuko nyine guteshuka gato ku nshingano zabo zo kwita kuba bagana nyine bigira ingaruka ziremereye cyane kuba abaganye rwose. RIB irasaba abantu bose gukurikiza no kubaha amategeko kuko nyine ibyago nk'ibi ngibi bikwiye gusigira buri muntu wese isomo rwose. Ibyago nyine bikwiye gusigira buri muntu wese isomo maze nyine agahagara agaharanira no ko bitazongera kugira ahandi biba rwose bigakumirwa kandi bigavanwaho burundu rwose. Uyu mugore rwose uyu mubikira urumva ko yakoze ibintu bitari byiza byogeye by'umwihariko yimanye bisi ari mu bantu bihaye Imana kandi nyine abangaba aribo bakwiye kuduhereza urugero rwiza rwose umunsi ku wundi. Urumva ko nyine ari ibintu biba bitari byiza bigenda bivugwa hirya no hino ku isi rwose ariko nyine by'umwihariko.